Nyakubahwa Antoni Kardinali Kambanda, Nyakubahwa Guverineri w'Intara y'Uburengerazuba, Episkopi, muyobowe na nyiricyubahiro Antoni Kardinali Kambanda, basaserdoti bakristu bitabiriye ubutumwa bw'idiyosezi, nifatanije namwe kwishimira uyu munsi. Ndashimira umupadiri wavuze uko twafatanije muri diyosezi. Ngashimira n'umukristu uhagarariye abandi bakristu, kuko na Padre Oscar yarahagarariye abapadiri. Ndashima cyane abepiskopi nyuma yanjye bayoboye iyi diyosezi. Musenyeri Yohani Damaseni wayiyoboye imyaka 20, kandi n'umwepiskopi uyiyobora muri iki gihe. Batanze imbaraga zabo zose kandi bazakomeza bayitangire. Ndashimira diyosezi yose rero y'umuryango w'Imana uri muri Cyangugu. Iyo avuga rero umuntu witangira umurimo, haba igihe bashobora kwibeshya bakamwitiranya n'Imana nyiramaboko. Imana nigira amaboko, Imana niyo yubaka. Ubwo umuntu ntacyo yashobora. Iyi diyosezi kuba kwatangiye ukibaza uko umuntu yakora kugira ngo azageze aho izindi diyosezi ajya abona zageze. Ariko rero amaboko y'Imana agaragarira mu kuyiringira. Nk'aho yakubwira iti ceceka, ngiye gukora, unkurikire gusa. Nibyo koko yakoze. Igishingwa, wumvaga abantu bafite imihigo abati tuzubaka diyosezi yacu. Ndibuka umubikira wanze arabyumviye Butare ati diyosezi yacu tuzayubaka, umwepiskopi wacu tuzamufasha. Kandi naho nagiraga hose bambwiraga batyo, ari umukuru ari umuto. Nanjye ndibuka ko nababwiye mu ijambo rya mbere ntari umuto ari umukuru, murampa idafari ryo kubaka. Kandi koko bakanyura kuri paruwasi bagatanga iryo dafari, wenda hakaba abatanga amadafari menshi,
abana bakiri bato ndetse bakabwira icyo iryo dafari ishaka kuvuga ukabona baguhaye amafaranga mu ntoki nziza z'abana n'ubuntu bwabo. Iyi diyosezi rero yubatswe n'amaboko y'abana bayo, ni nayo umuntu yagiraga atya akavuga ati nimufashe abana ba diyosezi ivutse, kandi hari abagiye babyumva hirya no hino baradufasha. N'Imana rero niyo yakoze niyo igikora kandi izakomeza gukora. Mwavuze ngo na seminari yagombaga kubakwa hari imuhari. Reka mbabwire ubwenge bw'Imana, ubwo nshobora kubona ubwo buryo bwo gutegura seminari hariya ko kwimuhari twari twahabonye twishyura amafaranga, ndetse uwo tuyishyuye dusanga agira icyo apfana n'ibisambo. Iyo samba atariye ahubwo ayiyitirira. Tuza rero guhagarara ariko umushinga arakurikiranywe, noneho seminari tuyerekeza ahandi tubona ikibanza. Musenyeri Damascene aho aje ashyiraho ingufu aracyubaka, na hahandi ari bwo bufindo bw'Imana diyosezi yarahabonye, kandi harakorerwa ibindi bikorwa. Imana rero niyikora niyo nyiramaboko, kuko abana ba diyosezi bose ni amaboko y'Imana, ntabwo ari amaboko gusa y'umwepiskopi. Nibo basabira diyosezi bafatanije n'umwepiskopi, Imana igashyiraho akayo ikabaha umugisha. Diyosezi ya Cyangugu rero n'abepiskopi muri kumwe ari n'abarangije, ndabashimira, Imana izakomeza ibahe umugisha. Ndangiza rero hari ibyo mbifuriza. Nimukurikize umwami wacu Yesu Kristo n'umubyeyi we Bikira Mariya, bakiriye ubuhanga bw'Imana. Yesu Kristo atubera umucunguzi, Bikira Mariya aramubyara aramurera, koko aradukunda kugeza igihe atwitangiye. Tugire rero ubona ubwo buhanga butangwa n'Imana bwagaragariye muri Yesu Kristo n'umubyeyi we, tububahe tubakunde. Niba tugize ubwo buhanga duhabwa n'abo babyeyi bacu, tuzagaragaza ibikorwa bikomoka ku kwemera, bikomoka ku kwizera Imana, bikomoka ku rukundo. Tugire ubwitonzi bw'Imana kandi tubushyire mu bikorwa bishingiye ku kwemera, ku kwizera n'urukundo. Kandi mu kubyaza ibikorwa ukwemera n'ukwizera n'urukundo, ntituzarambirwe. Icyo Imana idutegeka tugikore buri munsi, kuko umubyeyi Bikira Mariya yabyifurije ba bandi bari kumwe nawe mu bukwe bw'ikana. Titurambirwe rero ibikorwa biva kuri iyo migenzo myiza y'imbonezamana, titubirambirwe. Kandi ibyo dukora byose tujye dukora ku buryo bigomba kuba byiza, ntitugakwanjwa iki
dukore neza turangize igikorwa twatangiye nidukora dutyo imigisha y'Imana ntabwo izagitunya uruhande iteka izagitugeraho nibyo mbifuriza rero b'episkopi basaserdoti bihaye Imana mbaga y'abakristo mwarakoze muzakomeze mukore nimurambirwe kandi byo mukora mubikore neza urakoze